Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kuri Imana igira neza, wuzuye urukundo rwinshi ruhebuje rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo uzamwizera wese atarimbuka ahubwo ubugingo buhoraho. Mu izina rya Yesu rero turagushimiye kuduhaye umwanya nk'uyu mwiza ujye utuganirira ijambo ryawe, reka buri muntu wese umuhe umugisha ujyanye no kwawe umuteguriye, kandi guhemburwa mu bugingo, mu mubiri, mu mwuka aba ari byo bibaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Urakoze cyane kubanye natwe kandi kugirwa neza n'Imana bikatwomera iminsi yose yo kuba kwacu, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu ashimwe. Amazina ni Jean Pierre Iradukunda cyangwa Peter, ndi umukristo ubarizwa mu itorero rya ADEPR Intora. Yesu abaho umugisha. Tugize umugisha uyu munsi wo kubona umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana nanone, nk'uko dusanzwe tubana kuri channel yitwa Zahabu y'Igiciro Official. Yesu abaho umugisha. Abantu bakoze subscribe mujye munibuka gukora share, batarayikora nabo bayikore, bakore subscribe ni ubuntu, ndetse banakore share na like na comment kugira ngo bidufashe kurushaho kunoza ibyo dukora Imana iba yatunyujijemo. Yesu abaho umugisha. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva. Turasoma mu gice cyaho cya 7 umurongo wa 8 turaza kugeza ku murongo wa 11. Yesu abaho umugisha. Haravuze ngo umurongo wa 8, Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, Farawo nababwira ati mukore igitangaza kibahamye, ubwire Aroni uti, enda inkoni witwaje uyijugunye hasi imbere ya Farawo kugira ngo ihinduke inzoka. Mose na Aroni binjira kwa Farawo bakora icyo Uwiteka yabategetse. Aroni ajugunya inkoni ye hasi imbere ya Farawo n'abagaragu be, ihinduka inzoka. Farawo nawe ahamagaza abahanga n'abarozi n'abo bakonikoni ba Egiputa, nabo babigenza batyo babikoresheje uburozi bwabo. 12 Umuntu wese muri bo ajugunya inkoni ye hasi, ziba inzoka, maze inkoni ya Aroni imiriza abo no kwavuza. Reka dusubire mu murongo wa 12. Umuntu wese muri bo ajugunya inkoni ye hasi, ziba inzoka, maze inkoni ya Aroni imiriza abo. Imana ihabwa icyubahiro. Ashaka ko tuganira ku ijambo rifite umutwe uvuga ngo Satani imbaraga yarazinyazwe, asigaje ibikangisho gusa. Imbaraga ze yarazinyazwe, asigaye ibikangisho gusa. Donc ni kwa kundi kumva umutontomo w'intare ariko intare itari muri iyo karitsiye, cyangwa se intare ukayibona hari ariko yarakutse amenyo itakibasha gufata umuhigo, iryamye hariya gutyo gusa. Satani kamanzi mbabwire ko nta bushobozi afite. Yesu akimara kumanuka ikuzimu avuye ku musaraba amaze guhambwa, yagiye ikuzimu anyaga Satani funguzo. Ubwo n'ububasha yaramwambuye, imbaraga zo gukingirana abera bose bapfaga yaramaze kuzamurwa. Hanyuma Yesu afungurira abera bose, amaze kubakingurira arongera arazamuka, azukana nabo, barazamukana bagenda bazenguruka i Yerusalemu nk'ikimenyetso cy'intsinzi n'ububasha Yesu afite kuri Satani. Imana ihabwa icyubahiro. Hano murabyibuka ko ntabwo tujya mu mateka maremare y'Abisirayeli, murayaza, benshi mwarayasomye, abandi murayasomerwa. Ni igihe Abisirayeli bari muri Egiputa, nyuma y'uko Aburahamu sogokuruza wabo yari yarakoze uburangare, asinzira ku gitambo, inkongoro zikigwaho. Reka mbabwire ko buri kintu cyose umuntu akora kigira ingaruka, zibe nziza cyangwa mbi, ariko buri kintu cyose umuntu akora munsi y'ijuru kizagira ingaruka. Umuntu nakora ibyaha azarimbuka, aba ari ingaruka z'ibyaha. Umuntu nakora ibyo gukiranuka azambikwa amakamba yo kubera ko yakiranukiye Imana. Imana ishimwe cyane. Umuntu nabaho mu buzima bunezeza Imana, Imana izamuhereza ubuzima bujyanye n'ibyo yakoze. Yesu abaho umugisha mu izina rya Yesu. Hanyuma Abisirayeli bamaze kuba mu buretwa igihe kirekire, mu gihe cy'umubabaro ukomeye,
imana itegura plan yo gutabara ubwoko bwayo nk'uko rero abisezeranye na Abraham arabwira ati abaza gukomokaho bazakoreshwa uburetwa imyaka igera kuri 400 bitewe n'uburangare wagize. Hanyuma bageze hafi ku musozo wo gusoza icyo gihano gituruka ku burangare Abraham yagize, Bibiliya igaragaza ko imana yateguye plan n'uburyo izabakura muri Egiputa. Hanyuma Mose wari waravukiye muri Egiputa ari umuheburayo, imana itegura umukobwa wa Farawo ko azamurerera kwa Farawo ibwami, kandi abana b'abahungu ntabwo byari byemewe ko bavuka bitewe n'itegeko Farawo yari yaratanze. Hanyuma imana itegura ko izaca muri Moses. Hanyuma ijambo ry'Imana ritubwira ko Mose yaje kugenda arimo kuragira intama amatungo ya Yetiro sebukwe, noneho aza kugera ahantu ngo abone igihuru cyaka ariko n'igikongoke, ngo Uwiteka ari hagati muri icyo gihuru. Uwiteka atamubwira ati kwetura inkweto nibyo muzabona kenshi, nako buri gihe abasiramu iyo bagiye kwinjira mu musigiti bambura inkweto, cyo bita gukwetura inkweto, bagendera ku kimana aribwiye Mose cyangwa Musa. Hanyuma gukwetura inkweto yagomba gukuramo inkweto kuko aho yarageze harahera, niko Imana yamubwiye. None itangira kuvugana nawe, navuga ati ndi Uwiteka Imana ya Abraham na Isaka na Yakobo basogokuruza banyu, imuhereza amateka yose. Namubwira ati kandi mfite gahunda yo kugutuma. None Mose kubera ko yagiraga kuvuga uburimi cyangwa se yadidimanga cyangwa se tarafite uburyo ari intyoza mu magambo, aravuga ati nzabwira Abisirayeli gute ko ntabasha kuvuga. Imana iti mutegura muri umuna we witwa Aaron. Noneho Uwiteka abwira Mose, aramubwira ati niwe ugiye kuzajya gucungura ubwoko bwa Isirayeli ukabukura muri Egiputa. Imana iti muzanira Aroni, aravuga ati wowe uzanguhinduye nk'Imana ibwira Moses, hanyuma Aroni azaguhindukira nk'umuhanuzi, azakubera umuhanuzi. Wowe icyo uzajya ushaka kuvuga ukikibwira Aroni, Aroni akikore cyangwa kivuge. Noneho hano twasomye Imana iramubwira ati uzagenda ubwire Farawo arekure ubwoko bwanjye, ariko ndabizi neza ntabwo azapfa kuburekura gutyo gusa. Birasaba iki? Biragusaba ko iyo nkono ufite ntangira kukwigisha uburyo ibitangaza bikorwa nkoresheje iyo nkoni. Iramubwira ati rambika iyo nkoni hasi. Ayirambika hasi, ayirambitse hasi ihita ivamo inzoka. Ivuyemo inzoka Mose ahita agira ubwoba, aratinya. Imana amutinyura, arongera arayifata, arongera abona ibaye inkoni imwe yarasanganywe. Arongera aramubwira ati kora mu gituza cyawe. Akozemo intoki ze ngo zivamo zisa nka shiregi zahindutse ibibembe. Imana ishimwe yuko yadutegura ibitangaza izajya igenda ikubitisha abantu batemera Imana. Yateguye ibitangaza izajya igenda ikubitisha abantu batemera Imana, hanyuma ibyo bitangaza bigatuma bahindukizwa nabyo. Imana ishimwe. Noneho Bibiliya ivuga ko twihuse Mose yamaze kubona ibyo bitangaza bibaye, aragenda bajya gukora umurimo Imana yari yamubwiye wo kujya kubwira Farawo arekure ubwoko bw'Imana. Agezeyo nkuko Imana yari yamubwiye ngo Farawo ntabwo azapfa kubyemera gutyo gusa ko ari Imana yagutumye, azakubwira ugira ibitangaza ukora nk'ikimenyetso kigaragaza yuko ari Imana mwavuganye. Bibiliya igaragaza ko yageze kwa Farawo ari kumwe na Aroni, hanyuma Farawo aramubwira ati kora igitangaza kigaragaza nyine gutumwa kwawe, imbaraga ziherekeza ubutumwa cyangwa ibyo uri kuvuga n'iki kibigaragaza ko ari byo koko. Bibiliya igaragaza yuko yahereje Aroni ya nkoni. Aroni arambika ya nkoni hasi. Akimara kuyirambika hasi itiva mu inzoka. Ivuye mu inzoka, Farawo ahita avuga ngo ibintu biri simple, biroroshye cyane. Ahita amagara Farawo ngo yese ahamagara abahanga n'abarozi ari bo bakonikoni ba Egiputa. Donc Egiputa ifite abantu b'abahanga mu bintu by'ubupfumu, ifite abantu b'abahanga mu bintu by'uburozi bazi kuvangavanga ibintu. Hanyuma ngo
abo ngabo bari abanyegiputa ntabwo ujya kuzana bariya bantu bo mu mifurege mu byaro batazi gusoma no kwandika ngo nibo babiza kuvanga ibintu. No, yazanaga abantu babyize, bize ibintu byo kuroga, bize ibintu byo gupfumura, bize ibintu nk'ibyo ngibyo, b'abahanga muri byo. Nta bintu byo kubahatisha cyangwa se gushakisha, nta bihari. Hanyuma baraza no bahita barambika inkoni yazo. Za nkoni zabo zihita zihindukamo inzoka nyinshi. Hanyuma ya nkoni ya Aroni rero niko Bibiliya yavuze ngo ihita irundanya za nzoka zose z'abapfumu, z'abarozi, z'abakozi ba Farawo, irazimira. Imana ishimwe cyane. Yesu yamaze imbaraga urupfu rw'iteka ku bantu bose bamaze kumwizera. Abantu bazarupfa ni abantu batamaze kwizera Yesu. Yafashe ubutware bwose bwa Satani, arabumenagura, ahereza agaciro abantu bazemera Yesu. Ariho Bibiliya ivuga ngo abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Imana ishimwe. Mu yandi magambo, umuntu wese utari wamwemera aracyari mu butware bwa Satani. Mu nyigisho zitambutse narababwiye ni umuntu utari mu ruhande rw'Imana, ari mu ruhande rwa Satani. Yaba abyemera yaba atabyemera, nta muntu uzabura ahantu ahagarara. Niba udafite ubugingo buhoraho, ufite kurimbuka muri wowe, wamaze gucirwaho iteka. Ariko kugira ngo uhabwe ubugingo buhoraho, biragusaba ko wakira ubuzima bwa Yesu muri wowe kandi bukakugiramo impinduka. Bibiliya iravuga ngo iyo nzoka yahise izimira. Reka mbabwire nababwiye ni Satani imbaraga zose yarazinyazwe, umwanzi yatswe imbaraga zose. Ntabwo abera dukwiriye gutinya. Hari uburyo uhura n'umuntu agahita akubwira ati ngo njye nimutsiriya kubera gutinya abarozi, kandi ubwo uwo muntu akijijwe. Wahita wibaza ngo niba uwo muntu akijijwe imbaraga avuga zimurimo zishobora byose, zidashobora kunetraliza imbaraga z'abadayimoni, izo mbaraga zirahari cyangwa ntazihari? Ibyo bintu abantu dukwiye kubitekereza. Umuntu akavuga ati njyewe ninya ko bazangirira nabi, ngo hari abapfumu, ngo hari abantu baterekera, ngo hari abarangi, ngo uramutse ugiye ugasengera ahantu abarangi bari ngo bakwanduza uwo mwuka. Niba udafite imbaraga z'umwuka wera zibasha gutsinda, zibasha kunetraliza, zibasha kumira, zibasha gutsikamira imbaraga z'abo barangi, ubwo izo ni imbaraga z'Imana cyangwa? Kuko twabonye ko Bibiliya igaragaza yuko inkoni ya Aroni yari yahawe na Mose, ko yafashe za nzoka zose z'abanyegiputa irazimira. Zaba abarozi b'impuguke babyize. Imbaraga z'Imana zimira izindi mbaraga zose. Imbaraga z'Imana zimira izindi mbaraga zose. Imbaraga z'Imana ahubwo murakorana, ubana nazo. Ubuzima bwawe bwamaze kwakira izo mbaraga. Izo mbaraga z'Imana zikorana nawe, ziba mu buzima bwawe bwa buri munsi. Bibiliya yavuze ngo imbaraga z'Imana zari ziri muri ya nzoka, zamize za nzoka zose. Hagira ibintu imbaraga z'Imana zimira mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Hagira imbaraga zitsikamirwa n'imbaraga z'Imana. Hagira ububasha bukomoka mu Mana bukugeraho mu izina rya Yesu. Ibyo birashoboka. Ushobora kumaza igihe kinini wihebye, wibaza niba Imana hari ikintu yakora ku buzima bwawe. Birashoboka cyane ko Imana yabikora. Imbaraga zitsinda urupfu Imana irazifite, imbaraga zitsinda abadayimoni Imana irazifite, imbaraga zinesha ibikunesha Imana irazifite. Ibintu byose byakunaniye Imana ifite ububasha bwo kubiniga, ikabimaramo imbaraga byose. Ibintu byose bikugora, ibikugerageza, Imana ibifite ubutware. Satani nibikangisho gusa agaragaza, naho ubona imbaraga zarashize. Rero mwe gutinya Satani, ahubwo mu murwanya nawe azabahunga, niko birivuga. Twirinde muri byose, tube mu bushake Imana ishaka ko tubamo, niho imbaraga z'Imana zizakora muri twebwe. Imana ibaha umugisha, ntidutinye, twizere Imana, ibyo yavuze no kubikora izabikora, kandi kunesha kwayo ntabwo kwarangiye, ahubwo irakomeje. Ugutwi k'Uwiteka kuri ku bakiranutsi, n'amaso ye ari ku bakiranutsi, igitsure cye kiri ku nkozi z'ibibi, n'amatwi yiteguye kumva abakiranutsi ibyo basaba. Imbaraga z'Imana ziracyakora. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye yuko imbaraga zawe zigikora ibitangaza, kandi yuko zibasha kunetraliza imbaraga zose z'umubi, zigatsinda imbaraga z'abadayimoni zose. Wahereje ubutware abakwizera, ubahereza n'ubushobozi bwo kujya bakandagira inzoka na sikoropiyo, niko ijambo ryawe rivuga.
wabahaye ubutware. Ngaho rero komeza ukorere muri twe, uneshereze muri twe, umwuka w'Imana akomeza akora iby'imbaraga mu buzima bwacu. Ibyo mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.